banyabwo ese undi bitekerezo by'umutoza bikora muri equipe y'igihugu bitavangiwe urugero icyo nibaza n'inshuro akanga yikurikiranye kwizigira umutoza w'ikipe y'igihugu ahamagara biramahira bedi amuvana muri champion ya Mozambique ntabwo yeruka kumuhamagara ntabwo yeruka kumuhamagara yaramuhamagaye macheruka akareka biramahira bedi okay yamuhamagaye akira muri Mozambique undebere ekipa kinamo ni ikipe miditebo hagati itarimbi mu kiciro cy'ambere uwo biramahira bedi ni rutayizamu umwe mu bo dufite bakeya nawe nta bintu bikomeye yakoze muri ekipe y'igihugu ariko ubwo ari kumwe na nshuti Yunosa na mbonye umwami Taiba wo muri Marine mbibutse ko Taiba sezishize yari yagarutse muri ekipe ya PFC irongere muramure kuri musubiza muri ekipe ya Marine ngira ngo bari muri Marine nk'inkizanyo ya APR like ninde muntu watekerezaga akonje na bivuza hano mbere uko match itangira kuko na makuru nayo nahawe ako ntabwo numvaga ko ariko bikwiye kugenda nyuma ya nshuti Yunosa rutayizamu undi twagira ari Taiba nyamara hari biramahira bedi buri indege ava muri Mozambique aza mu Rwanda ikindi mwibaze kuri case ya Samuel Gelet na najuriraho cyane mache ruka twakinye na Nigeria Samuel Gelet yagiye mu kibuga simbengira ngo yasimbuye kwizera Georgia nibyo yasimbuye kwizera Georgia abafana twaganire nyuma ya match basotse bijujuta mwe binasaba ko bakaruma mbasobanura ibintu bike by'umupira bijujutiraga ko yagaragaye nk'umukinnyi w'umuswa abantu batekereza ko ari umupira azi kubera ko hari ihantu yari bamucenza agiye gutanga igitego arimo aradefanda nk'umukinnyi wakinaga ku ruhande ariko twari muri fase yo kudefanda urumva yakinaga nk'umu wingback yasubiye inyuma kudefanda nta na rimwe muri equipe nationale rugaju uyu mwana bita Samuel Gerete yari yakinishwa neza mu mwanya we binatuma muri equipe nationale iteka ryose agaragara nk'umukinnyi w'umunyantege nke utazi umupira bira bimwe kira seve kansoze mwindambirwa soze uyu mwana bitage soze muri equipe kinamo ya RR Louvier mu gihugu cy'Ububiligi ngiye naramukurikiranye muri sezo uyu mwana atera match akina ku 10 nka nimero 10 amara nimero 8 ku mugongo ariko akina nyuma y'umwataka uyu mwana akinye ikinirindwi kurikirana abanza mu kibuga muri equipe ye ni deuxième division mu Bubiligi ahubwo ari kiciro kibi sibyo kiruta championnat nyinshi zo muri Afrika ni kiciro cyiza kivamo akinye beza uyu mwana akinye match zirindwi zikurikiranya abanza mu kibuga nka nimero 10 ariko muri equipe nationale muri score up zose nta n'imwe arakinishwa ku mwanya we swat simdrengwa banzemo ariko asimbuye da bivuze ngo niturabona potential afite n'icyo ashobora gukora muri equipe y'abavuga well osoza riga fati iminota renze ibiri utubwire ukore reaction kuri abo bakinye yagarutseho yabasahabo yabaferuke uko byumvuga bo na abantu bagomba kumenya ibibazo icyasahabo cyo icya special treatment Lorenzo yavuze information afite wenda kuvuga ko ari amafaranga amurengerezaho anyway reka tubifate nta kibazo uko ariko si kosa rya bari ryasahabo uko biri kose abantu bagufashe neza nibo baba babihisemo umwana byumvikanye ntago bigomba kukubera ikibazo cyane banazivuga ufatwa neza si ikibazo ahubwo ikibazo ni ufatwa nayo rero umukinnyi cyabari cyo babo hari kuri sahabo tuvuga ko ari amafaranga yambuwe ahubwo yishye yego naho guhabwa amafaranga ako yahabwa mwarabimwemereye se amwabimuhaye rero gufata umwana nkuriye espoir y'igihugu kibara ko azadufasha mu myaka imbere mu mupira wabaye form neza muri academy nziza nk'iyarire umukinnyi igihugu cyabonye bikigoye kuko famiye ye yashidikanyaga cyane kuryo umwana azafatwa ari nawe havuye na kondisiyo kuba ngo azajyaza mu Rwanda azanye n'umwaja we yarabyivugiye ko ari mama we wamukundishije gukinira ekipe rimo mu buryo budasanzwe none umuryango watangiye kuregreta avuga ati umwana wacu ntabwo twari tuzi ko azahura n'ibi bibazo mbibutse ko nka Rafael Yorke mukino wa muhora Rafael Yorke nubwo avuga ngo iyi match yaje afite knock none ngo ntiyabibwira umutoza hanyuma mushyiramo ahita agaragaza nyine ubababare bituma mukuramo imburagihe amubarisha nabi reka tubyite gutyo asimbuza atabipanze ibyo wenda ryaba ari ikosa ry'ubunyamwuga ndabyumva ariko mbere n'abaganga bashobora kumukorera assessment bakareba niba ari fit muri camp ya ekipe y'igihugu hari ubwo information noke wenda nawe uvuga Lorenzo ari utu nawe uri umukinnyi uvuga abatara bikoze nawe ntago byabiri utiyumva neza urabivuga si byose kwizi urabivuga ibintu byose ntago bigaragazwa n'ibyuma cya kabiri ni call up ni giye umuntu yitabiri ego iyo umuntu amaze iminsi ibiri itatu ushobora kumwassessing ariko hari ukuntu abakinnyi wenda bitewe n'impamvu ya makipe yabuje kuza bafite nk'imikino
agomba gucyumva ngo nkabirabaye za Betis yambwiraga ko banze kumurekura ngo bamusaba ngo byibuza ngo naze abakinye match bagomba gukina ya champion ngo akine minota 45 abone kuza yabone kuza nduvuga ngo ukunenda ati atinda noneho nicyo afite nk'ikibazo bikabya kongagendera ku makuru musanzwe mu Yes birashoboka ariko ibya York binagaruka ngo mu bindi bibazo yaba yaragiranye n'abatoza abandi imbere aho bavuga yuko yigeze buriya gushwana na Sugira bapfa nimero 16 urumva uriya mukinyi yamaraga Sugira ari yatahamagarwaga aje mu mavubi ya 16 aho Sugira garukiye mu mavubi ni na match imwe bari bamuhamagaye aravuga ati nsubizwe nimero yanjye 16 umwana atari ki nimero njye ninjye yambara hise ndayiguhana ngo ya ninjye wayambaraga mbere byari mu gihe cyawe njye simbizi njye naraje abari yo bama simbizi uyambara njye nzibaye impango niyo nimero yanjye kandi ndayindagura nimero ibyo ni ibiki bemeranye ko cyari kibazo cyoroshye cya vestiaire management n'akantu gato umwana akabwira ati njyewe sinshaka kurarana n'undi mukinnyi mu cyumba n'ikibazo cy'amaro abantu ngo bagiye kwimuterera amabuye ngo ari yemera ntago yiyemera n'umuntu yarakuriye iburayi yikundira kwirarira wenyine ntabwo yari cyo ubwo urumva ibyo ni karakteri z'umuntu nanye si muri twarara sibyo se ni ikibazo cyatuma wizora umukinnyi ubwo urumva warakuruganye nama information baba baramuhaye mbere amwumvira ngo ari kuraho abanyarwanda nuko baza bakagutemera hitaka ngo ntushobotse ariko warekaramye uburenganzira anariyo mpamvu nshidikanya batoza kenshi usanga bungiriza umutoza w'ikipe y'igihugu ni bamwenye ibitekerezo bimwe ni ibintu bimwe ako kantu tukavuyeho uyu rage yakoze ikosa pe nanjye ntashyigikira yaramusimbuje mu minota 30 ninga dukina ziriya match za Botswana na Madagascar banza kuri match Botswana araza nyine kumwakinnyi bamubona ni buraya kupita nk'agacupa akaza karakara ariko kuva icyo gihe ni hacemo nka match nk'eshatu ntashaka no kumutekereza yego ndabyumva rigeri cyangwa igitsure muri equipe nationale cyakira ariko umutoza ari kugira ikintu yahawe ijambo icyo ni ikintu cya mbere tugomba kuvuga njye ndanabyemera ko umutoza guhabwa ijambo kugira ngo agire ijambo kuri ekipe ni byiza kuko twibuke ko na mbere twarekaramaga kwizigira ngo abatoza baravangirwa ngo abatoza ngo babivangira mu kazi njye guhabwa ijambo si imyanzi nuko yanaje tuzi biciye muri Visit Rwanda n'imibanire ya Bayern n'u Rwanda bakamuturekomana nk'umuntu wabaye muri Bayern z'abana si ikibazo ariko nawe ntago agomba kubikoresha ngo amere nk'umuntu ushaka no kuducaho abandi bakinnyi tuzakenera muri future cyangwa hazaza kuko ibi bigira ingaruka reka mabwira nk'ikibazo dufite usoza riga usoza urabona uyu mukinnyi ukina muri Groningen umwana wa Fritz Emeran Nkusi Panoam Emeran uriya mwana ikintu kiri gutuma atadukinira so kwakizere cyo kuzakinira ibindi bihugu nk'ubwongereza cyangwa hehe uriya mwana niba muzi ibihe bya bakatauti cyagiye katauti yagendaga ari karamano savuga ko ari umunyarwanda cyagiye bambugwa ibyangombwa n'abandi bakinnyi bari barakinye u Rwanda papa we yakinanye na bakatauti we yari yarigende yari iburayi aza kumenya information y'uburyo abantu bakinanye bitangiye igihugu hari abambuwe ibyangombwa by'ubunyarwanda ibyo ni umubyibuke bakatauti byababayeho arababara cyane ubu ngubu ngo ikintu kigoye ari nacyo abwira nyina w'umwana ni kimwe aravuga ngo bariya abantu ko bafashe n'aba abantu twakinanye umwana wanjye azafatwa te bigaruka ku kintu kimwe rero ibintu mutoza mu muherezi imbaraga ni byiza wenda ngo agire ijambo muri national ariko mucunge neza bitaza gutuma bibi impamvu yuko abandi bakinnyi batazemera kudukinira nk'ubu nureba hari umwana turi gushaka soza hari umwana turi gushaka ukina mu gihugu cy'ububiri gikuru ubu ngubu ni umwana ufite imyaka kuri ubu 17 uri kumva ejo bundi ubiri bukina na Kazakhstan batsinze ibitego 3 kuri kimwe atsindamo igitego atanga n'umupira uvamo igitego uwo mupeti ni kuze wa Trezor yabanza kudukina agakinnyi Mike Trezor none ko Trezor na basahabu byaziranye bose bakina muri Belgique ari abantu bari connecte gutya nibabona hasahabu nibabona sahaba tretwa na ari uyu mwana ariko azemera kuza gute azemera kudukinira jambo rimwe mwabaga ibyo muvuga ni ibyo cyo kwitondera rega narasoje ni case komeye ni kintu gikomeye ariko reka mbisubize muri ubu nta wari uri mu kiki cyo kuri kumwe n'ero Renzo ariko sizoroshye oya kuzagumura nabandi bifuza kuza gukira ngo reka kwizigira bikore reaction noneho kubyo muvuze byose nimitwa ni bifatirwe abakinnyi muvuga nibyo bifite ishingiro biri fact based ariko byose ikintu tuba tugomba kureba ni kimwe gusa nibyo bavugaga twe
umutoza bien sûr yatsinzwe ntago critique zigomba kubura ariko nawe arakubwira ngo ibyemezo nafashe n'ubundi ninge bireba nakazi kanje niba nafashe icyemezo kikazangira hingaruka n'ubundi bazankiruka abakinyi niba ntabahamagaye tibokurto yavuze ko umutoza w'ubirige atamwemera ariko nawe tibokurto yaseze mu kipe yo umutoza ashobora kuza ntago akaba aruko ateye urumva buri hari ikintu kigora riga ntago umuntu aza ngo asetting amahame yiba akabwira ati genda umuntu wa discipline ndashaka ko abantu bagendera ku murongo nibyo akaba aruko ateye ntago ushaka kumubwira ngo namaze kugwa amasezerano ngo none niba aruko ateye ngo genda ukingiki turimo turakivuga yes bien sûr kugira ngo abayobozi cyangwa se abamuha ku ruhande bamubwire bati gerageza woroshye orohamo aya ni amakuru aya makuru y'abana turimo tubona kuzabura mu gihe kiri imbere yego ni namakuru ashobora gukoreshwa muri assessment y'umutoza yego gihe azakeneye kongerwa amasezerano pete orohamo amasezerano oroshya ashobora kuyongererwa ariko akabiganirizwa oroshya orohamo akabiganirizwa oroha oroshya kwera ko nyine ni personalite z'umuntu ubwo umuntu abateye ikintu kiba gihari ni kimwe yes umutoza is not permanent eh ntagari abakinyi bahoraho ahoraho ariko umutoza ntagahoraho niyo mpamvu akubwira ngo nafashe ibyemezo mureke mitware mu buryo bwanyu iyo mutangiye kujya ku mfosinga iyo mu mbamba mbamba nge ndajya ku gikaramo mbere ko duhaguruka ikanombe twarice turaganira avuga ati hari umunyamakuru atahati ndabakunda cyane ati mwe mukunda rezilita rwose ibintu bimeze neza ati iyo mwatsinze ati mwaba muri abantu beza atari zo dutsindwa hano ati ndabizi so ibyo twavugaga twatunyuze kuri icyo cy'abakinnyi batunyuzeho kwari kubera ko twasobanuraga impamvu twese twari dufite expectations twari dufite ibyizere n'ibyiringiro by'uko ya bene kubera ko duhora dutomborana turi kumwe mu makampeyini menshi atandukanye ari ikipe dushyira n'ama gatuza tukanganya kimwe kimwe kadutsinda kimwe zeru bari bafite icyizere cy'uko bishobora kuba babyaza bakaba babibyaza umusaruro ku myitozo yo kuwa kane ni umunsi ubanziriza match navuye mu myitozo nicaranye na coach Jimmy Murizo ndamwanye ndabona muri groupe ibyishimo ari byose abantu bose bari motive kuko bari bavuye no ku kibuga baganijwe na president federation ababwiye ko rwose u Rwanda iki murabizi za speech zo kuba motiva n'ibindi arambwira ati mu by'ukuri bene n'ikipe twakina pe natwe dufite icyizere ariko aramwe ati kwizigira reserve mfite ni imwe gusa ati don't ever joke n'ikipe ifite abakinnyi bane bashobora gukora ikinyuranyo mugakina je collective umwe mugakina nk'ikipe muhuje ariko mugakina n'ikipe ifite abakinnyi babiri batatu bane bashobora gutungurana buri wese agakora ibyo akisiyo ye yarangiza match ati nako kantu kakarezerivu nyine ikintu tutagira arambwira ati niyo reserve mfite amavubi turakina tugakina umupira ushyize hamwe kubera ko twe tudafite abasitari bo kurirayingaho cyane bamukinnyi kwikorerera amashe atari ko ikipe uzakina nayo ikaba ifite abakinnyi batatu bane bashobora kuba bakora ikinyuranyo ati ni ikipe yo kwitondera ibyo bimwe ku wa kane igitego bitatu byatsinze igitego cya gatatu cy'amavubi kiranjyana kuri icyo gisubizo kuri icyo kintu naganira igitego cya gatatu cya Ben cyatsinzwe n'uyu musore bita Andreas Utonji akina muri Burnley oya cya gatatu cyatsinzwe na Emorane Utonji cya kabiri igitego cya kabiri merci Andreas Utonji akina mu ikipe ya Burnley yaje asimbuye Burnley ikina mu cyiciro cya kangahe cya kabiri hehe imanutse ejo bundi ibyo mwavugaga mu niyakinahe ari muri Augsburg mu cyiciro cya kabiri mu Budage amanutse ejo bundi uyu musore bita Olivier Jacques Verdon akinahe muri Rodogoretz Razgrad yanabanje hanze ejo bundi yabanje hanze nawe yaje ari umusimbura uyu musore bita Olivier Jacques Verdon yaje ku munota 70 na kangahe kandi ikipe ya Rodogoretz iri gukina muri Europa League champions iri gukizamo cyane hari umuntu ni Ruvuyanga twavuganye ambwira ati ko Fiacre yaba yavunitse ni Ruvuyanga avuga ati ko nabonaga bamutera imipira ntanira ahantu hamwe ntanaryana igitego cya Andreas Utonji yafashe umupira arerimina rimwe gusa arangije ashuka atara nayikandagiramo ashuka
fiacre kwa njia gushota kwa mwendo gushota jipira chire chire. Umuzamu iteguwe kuiram. Simbuka ngo iram. Aita utera kukaguria haya na hagas. Niyo mama wabona gaba muteri jiteguwe na ananyega nyega. Nungwa ngo, barakugira ngo iyi ni exploit individuel ntago bikorwa n'umukinyi utari sharp kandi udashoboye uzibira bitubira badutsinze bisa do credit equipe yo gwa Benin yego ubwo natwe tudateguye neza ariko Benin ni ikipe za Kagame ide y'ikintu cyakozwe kigaragara buriya ubwo umutoza yanahita yitaho no mu zindi matches ziri imbere naba ngo Benin ikintu y'expose kandi twe tutari tuzi umuzamu fiacre mu kuboko cyangwa kuguru kwe kw'ibumoso ntabwo akora narabibonye abagakora rwose kuko iyo baguteye imipira imeze kuriya nuko baba bararebye bagakora etude bakaba ngo ibitegwa tsindwa muri open play ni bumoso cyane buryo bwahubwo ni bumoso ni bumoso bwe ni bumoso aba ni bumoso kuko fiacre akoresha indyo bivuga ko urubavu rwe rumworohera kuryamamo n'urw'iburyo none bireba hari hepfo ukurikije na image n'amashusho nani ni mumoso ya fiacre mumoso ya fiacre bivuga ngo bari babikoreye nka etude akaba ati imoso ye ntabwo ikora neza nk'indyo ibyo ni warubize umuntu agira burya ahantu hamworohera yagira ahantu mu bigaragara rero bene yari yatwize kandi neza ubibaza nk'igitego badutsinze cy'umutwe twari tubizi neza twese twarahivugaga ko imbaraga zayo ni igihagararo merci unjyanya ahantu heza cyane tugiye mu kiganiro n'itangazamakuru kuwa kane ku kane umutoza w'ikipe y'igihugu ya Benin yabajwe n'abanyamakuru bo muri Benin baramwe batari ko kuki ukunda kuryama kuri Olofemi Dosu uyu mukinyi nta kipe afite none abireba kuri lineup nta kipe afite nafite imyaka 32 y'amavuko ni mukuru umutoza yarabasubije yabwiye abanyamakuru bo muri Benin aravuga ati muzambaze icya adakora mwe nimumbaze ngo ntafite ikipe utagira ikipe ni ibintu bitandukanye ahubwo muzambwire ngo akore icyere mu kibuga igisubizo ni ku munota wa 7 bazamuye corner ayohereza ku mutwe wa Muniye igitego badutsinze ni kimwe bari badutsinze ubushize cyane the same bizi ikipe y'igurwa na mavubi ibitego bitatu by'imipira y'imiterekano na cyaje tunganya kimwe iwabo nabwo badutsinze igitego ku mupira waravuye muri corner uburebure bwabo uramo barongera barumu bazi kubyaza umusaruro uvuga ngo ikansoreze kuri iki ngiki ikipe y'igurwa ya Benin yaturushije kalite ifite abakinnyi bafite kalite abakinnyi beza kurusha abacu ujye ureba umukinnyi ku mukinnyi aho barakurusha abakinnyi beza baraturusha abakinnyi beza icyakabiri n'umutoza mwiza umutoza mwiza impamvu ari umutoza mwiza nuko yadufashe tactically akatwica yaratwishe uziko yafashe ikipe arayanaliza amasegonda make mu myitozo ikipe y'urwa na mavubi uburyo bw'imikino yayo no gukura umupira hagati bakawucisha ku mpande ni mvuga ngo n'imyitozo bakoraga ni abakinnyi uwo kuri 3-11 bagenda bashoreranye umupira ufashe 11 agasa nkwereza umwanya uvuye kuri kabiri cyangwa kuri gatatu akamugira muri base akabona ku mupaka agira gapasa ikintu bagukoreye bagufatiye urusore rutwa Cedric Otonje na Cedric Roche aba center back babo aba nabana ba abo ku mpande kubera ko Mohamed Tidjani bakina buryo ni bumoso na Verdon gikira muri Verdon cyari cyamba 13 niyo gikiramo ni cyaxian ahubwo Cedric Roche ni wari ufashe umuntu bita kwizera Georgia yari yambaye nimero 5 ni wari ufashe umuntu bita kwizera Georgia amubuza amahwemo amubuza gukina baravuga ngo ni bagufi Georgia ni mugufi na Gilbert ni mugufi mwe mufunge mubiye mu mwanya wo gukiniramo abandi mukore kuvertire ikipe barayiniga ibura hano yanjye cisha umupira ari ijambo Klopp yadukanye mu ma press conference mu mwaka wa nyuma muri Liverpool yajyaga avuga ry'icyongereza ryitwa full throttle ni amagambo abiri aba arimo mu cyongereza n'ijambo muri cyongereza bisanzwe bavuga ngo ni ugukoresha full speed and full intensity Marisco umutoza ari umudage ndetse n'uwacu ni umudage uyu mutoza wabo we yarize u Rwanda ngo rupfuna ngo gupasanya mutoza nyine ngo azanye ngo iki ngo turakina high line defense ngo tuzamuke buri kintu cyose ukoze cya gifite cost cyangwa ikiguzi cyacyo wicyo yabwiye ni kimwe mujye mukora ama block ba ni mu gufata muhite muzamuka mwihuta ni naho bahise babona kona ya mbere uziko babonye ko na mbere tumaze gushu uburyo bwari bumaze gukorwana omborenga cost yaramaze gutera tujye bagiye kwitsina umupira kare mukavamo kona bakimara tugitera iyo kona tukihura baragiye batona amakona badutsindamo igitego ugende ibe igitego cya kabiri bro
no umupira nabwo twari dufite turawutakaza acyufata utonje ahita yeremera umukinnyi ahita shota icya gatatu nabwo twari twazamutse umutipe aramukira ku ruhande aragenda yendura umupira umukinnyi washaka gukora n'umuntu undi wabasubiza mishoti ikintu cyagaragaye tactically baradutsinze twararushije ariko mu bigaragara tutagiye mu bya wenda ko twaravize kwa gatandatu mu bigaragara amakosa yose yakozwe ku rutayandi kuri match ya Bene nje sinashyira ku mutoza gusa nubwo tactically twatsinzwe sinashyira wenda no kubakinnyi gusa amakosa turimo turazira ubu hari umuvandimwe unyereje link y'abakinnyi 22 baba Jeune Bene yohereje muri formation muri Brazil Lorenzo kujya kwiga umupira umva icyo twe tuzira mu kintu muri byabita icyaha cy'inkomoko mucyo cy'umwakize twakwe kuri Adam dufite ibintu dukomora mu myaka 20 ishize byo kuba niba tuvuga ngo bafite abakinnyi muri Wolfsburg abakina bafite muri Zardogorese bafite kitwumije 2024 bwo twese twagiye mu gikombe cy'Afrika bwa mbere niki bakoze gituma babona abakinnyi bagera aho bakina mu mashampiyona akomakomeye iburayi niki cyaha twe twakoze cyatumye umunsi wa none nta mukinnyi wacu tubona ukina ahantu hakomeye bihamba yendo sibye jihad ni kibazo cyo kuba uyu munsi cyangwa se kikaza kibona nibirorenza avuga twisanze gute aho tayiba 2019 harakano samira yambwiye kansekeje 2019 wumve umunitwa tayiba yagiye gukora teste mu ikipe ya gatera musa gatera musa ni papa we ari papa we aramwe ngo nturi ku rwego rwo gukina mu kicuro cyambe 2019 ibaze so akubwiye ngo nturagera kuri levu 2020 nibwo atsinze iyo teste akinamo 2021 nibwo yatangiye kugaragara atsinda ibitego 7 muri shampiyona 2022 ndumva niba nibeshye nibwo apeli yamuguze 2023 ibone ntari ku rwego imuhamarine ni gute byoroha kumukinnyi within 4 seasons yibona muri equipe nationale ataragira stabilite muri club ni ataragira club ni imwe avuga ko yashinzemo ibirindo uzi cyo bivuga itwigize dutegura nari mu abakinnyi ba equipe nationale bari ku rwego ikintu rero tuzira tuzanakomeza kuzira mu Rwanda yo hantu nkonyine mu mpira abantu baje ra crisis uvuye ngo mbaba rero ntize umunota umwe wonyine mbisobanuye ukoresha ariko wonyine kwizigira uzikunda tubaho ntabwo dufite ikintu kitwa blueprint ntabwo tuzaho turi kwerekeza umupira ndaguha urugero mu batoza gusa muri buka tuzana umutoza witwa Serastete yatwaye igikombe cya Afurika cy'abatanigije imyaka 20 muri Ghana icyo gihe abakinnyi bacu nta mubyibuka Lorenzo wari avuye mu gikombe cy'isi cy'amaclub bano baba ba Emery n'abandi uzi impamvu twazanye tete ngo no ngo uyu mutoza atoza abana bakitwara neza muri Ghana ngo reka ngo ahite afata abano bana bacu ngo bashyire mu nkuru ko twari twapromotize Mavubi makuru ngo akorane nabo uzatsinzwe ikintu twavuze ngo si ubundi twari tumuzanye nk'umutoza wa proje wo kubaka iyo kipe akazayikuza twese tuvuga ngo ngo uyu mundi ngo ukomenyere abana ngo ni gute ngo tumuzane mu ikipe nkuru uzi tumwirukanye yasubiye muri Ghana atwara igikombe cy'isi noneho turavuga tuti byishwe niki turagenda tuzana umutoza w'umudage amazina ye ntago ndikwibuka neza uwo mutoza twamuzanye ari impano twahawe n'ubudage muri bya bindi by'amajemeraje y'ibihugu araza abantu bamuhoye ngo afunge umutwe aragenda nyuma tuzana umuntu yitwa Mico twazanye Mico tuvuga ngo afite experience ngo avuye mu gikombe cya Afrika ngo yadufasha uzi Mico ajya kugenda ngo Mico ngo agaragarwaho ngo kurya ruswa ngo ahamagara abakinnyi kuri santire turamwirukana now nyuma tuzana umutoza w'umwongereza tumaze kumuzana McKinsey turavuga ngo ngo uyu mutoza ngo ni umwana ngo na experience turamwirukana turavuga ngo ahandi ngo bari gutozwa n'abatoza b'abenegihugu nicyo giye ba uyu mutoza Cisse Ariusis yaraye muri za Senegal duhamashami ikipe biramunanira turamwirukana nyuma nibwo twaje kugera kuri uyu mugabo Antoine Hey 2017 ubwo wenda tumuve Antoine Hey n'abandi nyuma tuzana uyu nguyu muri gahunda ya visit Rwanda now uri kubona ikibazo dufite nkora ko nka bya bindi byajya ngo yoreye itsinzwe ngo abantu bashaka ko babishyiraho ntako twese dutangiye kumutemera hitaka nge ndi kwibaza akabazo kamwe uri kumva ko mu myaka itarenze 10 na tugize abatoza barenze barindwi rovu yanga nubwo yoreye ikiganiro nawe nsubiza mu myaka 10 wenda nibiri ugiranye ibazo n'abagore barindwi bose mu ka divorce ikibazo n'abagore cyangwa nawe ufite ikibazo kibazo ni wowe abagore bose barindwi ntabwo baba babi bose ni babi Lorenzo abatoza bose barindwi bose ni abaswa bose bakora nabi ariko umugabo nawe afite ikibazo gushaka abagore babi gusa aha
ushaka abagore muri context nini ni Ferwafi ushaka abatoza ariko umugabo w'urushaka ubigaragara ndi dushaka kwemera ibazo byacu duhora dushaka ngo duhindure umutoza ngo duhindure umutoza ako dufite ibibazo address by'abakinnyi babi reka dusoreza aho ngo amavubi ntabwo ayaganira hafa amasaha aya amavubi.